Ama express. Ngaho se man, turwaye. Muze tugende, muze tugende. Ongera uveho. Nongera mveho. Ese uyu munsi ko boss yatinze, noneho byaba ari amahoro? Sunda gasingi sungu, turakora dute mwa? Uyu munsi rwose sinzi, ariko reka tube dukora, wenda turaba tumutegerejeho iminota mikeya. Yenda mu kanya arabashe, yenda bakire bandi ntabwo. Kirizayi. Karame boss. Abakozi bawe mwese mwegere hano mbabwire. Yego boss. Nta kazi gahari kubera ko ndi mu nama, ntabwo mpari. Ko boss? Akazi kazakorwa mu kwezi gutaha. Gende, bivuze ngo ubwo akazi naho mu kwezi gutaha. Yize ugiye no kuduha n'aya mbere. Ibi nibyo ra. Koko boss birangiye koko burundu, atubwiye ngo ni mu cyumweru gitaha, nako ngo ni no mu kwezi gutaha. N'aya mbere atarayaduha. Babyihoresha ngo ngiye imishinga man nari mfite man. Ariko man, urabizi, nungutse agatekerezo kandi gashobora kuba kagira icyo katumarira. Kagera inkuru. Hani hari ubundi buryo dushobora kuba twabonamo amafaranga uyu munsi. Ari ukubaka se? Ntabwo byizeye. Man, birizewe. Uzi ko twayabona? Cyangwa ukwiba? Wapi, ibyo kwibase nta Aho mufundi ngiye wibye. Rwose ngiye, ntabwo ngiye, iba ari ukwiba ngiye ntabwo nanjye. Oya, ntabwo ari ibyo, mureke kubyina mbere y'umuziki, ahubwo mureke mbabwire. Karatubwira. Uzi igitekerezo nzanye? Man, tujye gutwara abagenzi. Ku mugongo? Mugongo. Ndabera uko tubigenza, mwebwe nimubyemere. Ufite moto sera? Moto ntayo. Hari ubundi buryo turi bubikoremo. Uragenda ubateruye? Oya, mwebwe nimubyemere, hanyuma ndabera uko tubigenza. Ntaryo, turabyemeye. Bimeze neza, ushaka ko mbatwara se? Karongi Rugogwe. Karongi Rugogwe. Uraduca ngahe se boss? Karongi Rugogwe n'ahantu kure ni 100,000 kuri Ibihumbi bingahe? 100,000 utanga se n'ubwa mbere. Ikomereze, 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 ikomereze. Ihuta ahubwo. Ikomereze niba ari 100,000 se ni nka twatu. Genda sha. Akoze man, mureke mbabwire, mube mu bintu by'ingenzi muhagaze hariya mudashaka. Sure uramunya. Gutega twe turabishaka. Uriya munyonzi wabonye aduciye 100,000 kutugeza 100,000. Karongi Rugogwe. Karongi Rugogwe. Nawe unyumvi. Aho ngaho dore amasabizi ari kuhagenda, ama express ari. Ngaho se man, turwaye. Muze tugende, muze tugende. Ikigo cyacu se. Wenye buriya. Nziza. Tugenda utwereke. Shoferi, dore muzaniye abakiriya. Salama, salama, salama. None se. Noneho mbere yo kujyamo, mwakire, bakire. Imodoka se ni iyi ngiyi? Imodoka ni iyi ngiyi. Wigira ikibazo, wigira ikibazo, wigira ikibazo. Ayé mi tèmi bá mi. Muri za perime zose Zigiye ziragiye. Noneho. Afite. Yewe byose Wankarabije nkigenda. Ibikoresho Ubwo niba ari imodoka rwose mwijyane, ndagenda na Rwandeya. Aho ngaho utayica tutaranagira. Nawe wenda nkaraba ariko nigendere. Akira. Ariko umenye yuko iri bwaguhenda. Reka Nako iri ngende. bwaguhenda. Nkarabya nigendere. Akira. Sinabishobora. Wese uragiye. Umva se. Nje ndigendeye. Akira, Uzi ko akira, akira. Aha. Kira kase kamara. Jere Ambara, gahunda. ambara. Jere ndi mba njya kure. Ako se kiri kugwa se? Oya, nta kibaho. Wambara. Umuzigo wawe ushyira aho ngaho. Hano narebe. Mugire. Karongi Rugogwe rwose turakugeza iminota mike cyane rwose. Agera ngo akora umuntu mutware neza. Mu nzira baba bari muri. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ndangusigire, man. Simana tangiye gusigana. Ariko sinasigana ibijya ahantu nutse nawe ndatwara. Ko muri guhagarara ariko bite bya- Nawe twaraho, man. Kiriya. Nari Nari bagiye kukubwira. Wari bagiye kumbwira iki? Hari ibintu bitatu nshaka kukubwira. Nari bagiye kukubwira. Icya mbere, iyo tugeze hano haterera, vaho. Mvaho. Icya kabiri, twagera mu kinogo ukavaho. Reka ye. Icya gatatu, iyo tugeze ku kiraro ntabwo uvaho. Nkaguha ngahe se ubwo? Ubwo se urumva yose nayaguha? Ugomba kuyama. Yamaye nkata inka yari umuntu. Uko twabyumvikanye. Jesus is Lord. Tumushimishe da, agashyiramo akabaraga. Umukiriya wacu ndamutwaza n'igikapu aho ngaho, ariko ngo wananiwe, ndacyafite n'imbaraga. Ongera uveho. Nongere mveho. Jesus. Jesus. Jesus is Lord. Nako se bwo buri muntu gutya mutwara ubundi mwebwe. Awa we, umutwe uramenetse ahantu. Imodoka yacu se? Ihangane ariko man, nibagiwe kukubwira yuko dukoze impanuka, nta kintu ubaza. Ariko ihangane man, haguruka tugende mu rugo. Mwebwe ukoze impanuka ngo nta kintu uba. Ihangane, haguruka man. Man, ihangane, ihangane, ihangane ry'umuntu w'umugabo. Nako se ngo ndebera nk'ibipantaro yanjye iracitse amavi. Siko koko icitse? Ntayari ibisebe byo noneho biriho. Ntabwo nakubwira. Umugongo nawe yewe. Ndi kumva nawe uriho nawe. Ko jya uba umugabo. Nkuko uzi ko umugabo we waba umugabo, reba ipantaro igura 80,000 mugize gutya. Ayaya, sha, ibi ntabyo njye ntabwo nabyemera. Njyewe nkagahamagarira polisi rwose ko Ngiyi. ntabwo njye nabyemera. Ngiyi, Uru shyiraho kuntu ingofero ariko. uruntu se ngo ndarwemera njyewe reka mpamagare polisi. Shyira n'ingofero. Polisi bo. Se polisi wowe. Man,